Reka mbahe ikaze inshuti bakunzi ba CTV Rwanda. Hano turi ni kuri seti yo kwa producer na Muka data na papa wa producer. Hanyuma hano ni Masaka mu karere ka Kicukiro, ni mu mujyi wa Kigali. Hanyuma reka nsuhuza abantu muri hano Kigali, mpere hano Masaka, abantu muri mu mujyi wa Kigali hose, abantu muri nyuma ya Kigali mu ntara zitandukanye, abantu muri Kibuye, Huye, Musanze, ahantu henshi hatandukanye, abantu muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndabashuje mwese. Hari abantu bari USA batagira ngo nabibagiwe, ndabashuje ba Emerance, ba Clemence, bande bose, abantu muri Belgium, abantu muri aho ngaho muri China mureba na filime zacu, tubahaye ikaze cyane muri iki kiganiro. Ikiganiro n'umutumirwa w'umunsi, reka twakire uyu mutumirwa w'umunsi atubwire bimeze bite. Ya murakoze cyane, nitwa Uwizeye Nadine, ndumumama ndubatse, mfite umugabo umwe n'abana batatu. Yego, muri filime yacu ari nayo iduteranije hano nagaragaye, nitwa Maria Mukase wa Pacifique. Yego, murakoze. Hanyuma mu buzima busanzwe, wenda tutarajya mu byo kwactinga muri filime, ukora iki? Mu buzima busanzwe ndi umunyamideli, ndi umudozi, ndoda imyambaro y'abagabo, abana, abadamu, imyambaro iri fashion nyine igezweho ya myiza cyane. Nkorera aho bita Kabuga mu gace ko mu bwiza bwa Gasabo. Hanyuma abantu baranakurakariye hano, ndi no kubona witonze cyane, sinzi impamvu abantu barakurakariye umenaho amazi umuntu. Ubundi biriya bintu byakujemo gute ko ari nako kantu kari kugenda kagaruka ko kumena amazi, gukanguza umusore amazi? Ubundi byaje bite biriya bintu? Ya mu busanzwe umwana iyo atari uwawe nyine babigoye. Iyo umwana atakumva nyine ugira umujinya, ukaba wakora n'ibitakoreka, ariko ntago mu buzima busanzwe ariko ubuzima bwanjye bumeze. Ndumva mutuje kandi wita ku bana bose nk'abanjye. Ntago rero nakora ibintu nka biriya nyine, nagomba kugaragara nyine nka Mukase w'umuntu. Hanyuma muri iyi filime ya producer series, nk'umuntu wenda utarayireba ariko ari kureba kino kiganiro, muhe nk'ikintu cyangwa muhe nk'amatsiko ku buryo byatuma ajya kureba ino filime kuri CTV Rwanda. Ikintu cya mbere nababwira, iyi filime irimo inyigisho. Umwana wese ugomba kumufata nk'uwawe, nta mwana uruta undi. Niyo yawe umugabo yarababyaye hanze nk'icumi ukemera kubana nawe, aho yabazabazinara hose ugomba kwakira abana nk'abawe. Mwabonye ibyambayeho, umwana sinamwumvaga, sinamushakaga, byarangenzanye ibyo kumuhitana, ndangije nicira umwana umwe nagiraga w'ikinege. Ubwo rero urumva ko ngurukira Mukasko rugatwara nyoko nyene, ubwo ninge wikoze mu nda. Wikoze mu nda. Manudi yaciyeho ngo ari umugani bajye baca niba ngo igisiga kirekire kikoze mu nda. Banza ari uko babivuga. Ntago rero ari byiza gufata umuntu nabi ngo nuko atari wamubyaye. Abana bose ni abacu, tubakunde nk'abacu. Ikindi no filime irimo ubuzima, muzayikunda. Nubwo ariko tugitangira ariko muzagenda mukurikirana kamwe ku kandi season episode uko akurikirana. Ndabizi ko muzakoramo byinshi kandi byiza. Murakoze. Wowe gusa uri gukina muri iyi filime cyangwa hari n'abandi barimo mugizaho muhuri? Nagaje jenyene, nge nahagagaye nka Mukase w'umwana. Harimo uwo mwana wanje nyene mbere ya Mukase, harimo umugabo wanje, harimo umukobwa witwa Keza, uzaza ari Keza koko imbere y'umuhungu mbere ya Mukase. Harimo abantu benshi cyane, muzasangamo abantu benshi kandi muzayikunda ndabizi. Rero tuguhaye promotion yo kubanza gusuhuza abantu bari kukureba kandi bakuze. Burakoze cyane. Ndasuhuza inshuti zanjye zose, abo twiganye, abo duhuje umurimo, abanyeshuri banjye nigisha kudoda, kuko ndanigisha, ntago nkora gusa imyenda, ndanigisha, mfite abanyeshuri. Ndahamagara n'abandi bashaka kwiga, welcome, muze tubigishe, twigisha kudoda, ntago duhenda. Amafaranga make cyane, ukenera kumenya amafaranga twishyuza namuha namba zanjye akazampamagaraho nta kibazo. Gerageza mu duce wactinzemo uhita ufunga isura wactinga ako kantu, utekereza akantu kamwe ukactinga gutya kuri kamera. Reka ngerageze.
ibiti byawe byuka vuba mu buriri sohoka. Aho niho hantu nahise menaho umwana amazi yari yatinze kubyuka. Akandi kantu navuga ni hariya ahantu natunguwe n'umwana wanjye apfuye, nari namubwiye ngo ajye gufata agakoma gake kahari kuko mukuru yari yaburaye, arangije ajya gufata igikombe cyuzuye. Hari ahantu nikoze mu nda ndeka. Ese kuki watekereje igikoma ubundi? Igikoma cyavuye kuki utakoresheje icyayi? Oya, iyo uburozi buri mu gikoma buravangika ntago bugaragara. Ntago rero nagutekereza icyayi. Ahari rero ahantu ronde nababwira akantu gato kabayeho, naraje ndataka cyane ndavuga ni nikoze mu nda we umwana wanjye arapfuye. Nyene hari ahantu nari mbabaye, nawe urabona kujya kurimbura ngo umwana wa mukasi ugasanga urimo urimbura umwana wawe ni ikibazo. Usanzwe usengera hehe? Ngewe nsengera muri Restoration Church Kabuga. Abantu basengera kuri Restoration Church abenshi ndakeka baragukurikira. Nta comment se bari baguha cyangwa no ku bintu byo gukina filime se Restoration Church irabyemera ko hari aho njya mbona biba bitoroshye? Ntabwo nabivuganyeho na Bishop ariko nzamuganiriza nyene mubwira uko bimeze numva icyo bivugaho, gusa nayikinye ntamubajije. Hanyuma dusoza rero niki wabwira abantu bakurikirana iyi filime ya producer series kuri CTV Rwanda? Icyo nababwiye nuko bakomeza bakadukurikirana, kandi ikindi nuko nababwira nti Imana ibaha umugisha, muzacika intege, tuzatuha auto episode uko dukurikiranye nago dutindamo cyane. Yego murakoze. Sawa, reka tubasezereho dukomeza kubifuriza ibihe byiza n'akazi keza turi kumwe. Niba ushaka gukoresha umusatsi wawe ndetse n'ibindi bitandukanye, gana Spring Hair Salon, dukorera mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Masaka, hagati ya Spiderman no kuri Rariga. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero ikurikira 078 374 602. Spring Hair Salon, salon jyanye na viziyo.